kanyerera umunsi turakora carrot cake ibisa neza ibimeze neza kandi none ikintu gitangaje nta magi ukeneye nta furu ukeneye ntimujya kwitwaza ngo yenge ifuru kumbabura hello muraho neza mpaye ikaze bakunzi ba Claire bakunzi bo guteka abantu bakunda kurya neza dore vacances ziregereye abana barahari rero ibintu bya patisserie buriya abana barabikunda niyo mpamvu yakoze amandazi mu rugo abo niko kwita mama wanjye mama nkunda tanti ni mwiza sinzi amazina mba barakuryoshya kubera ko abana bakunda ibintu byose bya patisserie cyane niyo mpamvu rero muri vacances mujya mubona ko hari igihe mbishyiraho cyane kuko bari muri vacances ama pancake ama crepe ama gaufre byose tukabirebaho ama sorbet mbese ama ice cream abana muri vacances bafite ibintu byinshi cyane kandi byose ba mama na ba tantine na ba papa bazabibakorera sibyo bateje abana reka rero nkwereke ikintu cyo gukora kuri uyu munsi cyo gukora carrot cake iraryoha ndayikunda personally kubera ko wumva utekereza ko ngo hari ujya kuvuga ngo hehe ngo se yabiryoshye gute umva carrot cake iraryoha cyane orange cake iraryoha lemon cake iraryoha banana cake niyo iryoha ariko igasa ukuntu gutandukanye rero munsi turakora carrot cake ibisa neza ibimeze neza kandi none ikintu gitangaje nta magi ukeneye nta furu ukeneye ntimujya kwitwaza ngo yenge ifuru kumbabura nagiye nkora kumbabura mukabonana mukambwira si umuntu adafite imbabura nkako turi mahanga twabigenza gute turakoresha amashyiga ya gaze kandi nabwo birakunda bigakora reka rero nkwiye kuntu tujye kubikora ibintu byoroshye cyane turakenera capamandazi baking soda nako turakenera capamandazi turakenera baking soda ariyo bicarbonate de sodium biratandukanye turanakenera na ifarini yariyo yose tega niyo ukunda gukoresha turakoresha amata aha turaza no kuza gukoresha ikikindira n'isukari n'amavuta yo guteka amavuta y'ubuto ubwo urumva rero ni ibintu byoroshye gukora ubundi ukatrustinga process ugapfundikira ugatereka aho ukuntu wabigenza ukikorera keke kuri gaze ku mashyiga ubwo niyo mvuze amashyiga niyo ufite n'imbabura wayitekaho nta kibazo ubundi ibintu byoroshye cyane turakoresha na karoti ebyiri ishobora kuba ari imwe nini ashobora kuba ari ntoya bakoresha ebyiri cyangwa se eshatu kuko ndashaka one cup ya karoti wana ko gupima ni ingenzi one cup dufate cup imwe ya karoti turagira gute turakamura nago dukeneye aya mazi carrotted abona iyi ni one cup ya karoti zirabye tuyivanze mu ifarini ndabona ntari kubonera kimwe cya kabiri cya kapu ariko ubwo ndakoresha abiri bya gatatu ndaza kongeramo akandi gakeya k'ikiyiko kimwe ariko ndushyiramo kimwe cya kabiri cya kapu ubwo ntari kubona kimwe cya kabiri cya kapu reka nkoreshe kimwe cya kane inshuro ebyiri kimwe cya kane inshuro ebyiri kabiri kuko kano inshuro enye gakora one cup tuvange kugira ngo isukari yivange neza aha rero turangize ariko tugiye gushyiramo za baking powder ino ni capamandazi cyangwa se baking powder turashyiramo akayiko kamwe gatoya kuzuye kubera ko rero zino carrot cake ziba zikomeye ni ngombwa gushyiramo baking soda bicarbonate de sodium cyangwa se bicarbonate of soda turashyiramo kimwe cya kabiri cy'akayiko byo ntabwo dushyiramo akayiko kuzuye
Rero naho katuzuye. Tuvange. Amavuta turashyiramo kimwe cya kane cya kapu. Amavuta ntuzayibagirwe. Ubundi tuvange kugira ngo amavuta avange neza n'igipondo. Bacyita cinnamon. Uyu ni umuzi ni kirungo byita cinnamon. Ushobora gukoresha poudre yayo cyangwa se ukakirapa. Nako nkunda. Iraryoha rero cinnamon powder. Cinnamon irahumura neza cyane. Ubundi tuvange strangers tugiye kubekinga sasa. Igipondo urakireka kikaruhuka iminota nk'itatu kugira ngo kitaza kuzana utubabos. Ufata amavuta makeya nk'umutonyi umwe. Ugafata ka brush ugasigiriza. Ibi bituma keke iza kuvamo, bituma keke idashirira. Ngo abantu bafite amafuru ni bo bazarya keke, barababeshye. Turabikora. Amara gucisha impande n'impande gutya. Cyane cyane mu nguni. Ugafata agafarini gakeya. Bino bintu bituma ukagenda uzengurutse impande n'impande gutya. Bituma keke idashobora gufata munsi. Noneho urabona ko ifarini irimo hose isigaye ndayimena. Ntabwo mba nkeneye ifarini ya iri access. Ikintu dukora ni ugufata cya gipondo cyose. Tukayishyiramo. Ubundi gutya ndabona ntacyo ntashizemo. Narangiza haba hari utuntu k'utubabo ukubita gutya. Hari abashyiramo amazi, hari n'abadashyiramo amazi. Nta kintu kiri mu isafuriya. Shyiraho isafuriya, dufate aka. Dushyireho mo gutya. Niturangiza, dupfundikire. Uyu ni igihe kw'ifuru yacu uyu munsi. Tuyireke ishyuhe hagati y'iminota icumi tubone gushyiramo keke yacu. Ubona ko yashyushye pe. Nindangiza. Pfundikire iminota hagati ya 30 na 40 ku muriro uringaniye. Keke irabihiye. Guys, urabona ko keke yabyimbye ku mpande yahindutse. Wow. Wow. Ndaje nyuma y'iminota 25 ndahita njombamo akantu ndebe uko bimeze. Nanze no gupfundura ntayitesha umwuka. Isatuye rero keke yisatuye. Ubonaho ku mpande yatangiye guhinduka. Ubundi urayireka ikazamuka nk'iminota nk'15 noneho ugahita uyigabanyiriza umuriro igakomeza igashya. Iminota 30, 40 ibihiye rwose. Keke yahiye. Finally Jesus. Kuko ugeze ukagabanya umuriro kugaho keke yahiye ugira gutya ukajombamo ije yera iba yahiye. Keke yahiye. Urabona ko rero keke yahiye karaza kari empty. Kandi urabona ko n'inyuma no hejuru yahindutse byanyabye. Reka tuzimye rero. Twarure keke yacu ihiye. Tugiye kuyireka ihore no ku mpande. Urabona ko yivanyeho.
tujye kwireka ihore kugira ngo ibashe kuza kuvamo neza bitagoranye urabona impande zose ahantu hose voilà ndashiraho gutya yanahozemo wow tanagoranye rwose ubundi get flipping unye ko yahiye neza ahantu hose kandi gushirira kiracyashyushyemo voilà keke yahiye urabona ko ari sponge rwose reba yokuntu yoroshye ndabanza ngashimira Imana yampaye amafunguro nkabona gutestinga let me see ni shushu C'est trop bon. Axe que la vainiche, pas qu'on a pu mettre chez Cap. Qu'est-ce que vous dites, Carignan? Chez la bouille, en fait, one cup. Mettez-vous le chacap, on a chez moi, vous cup candy. Nibare yanjye ari rwaye ndabashirira ingero muri description uzakora ingero za nyabyo mureke mbareke nigendere sigare nijye ngenyine gaze biraryoshye bimeze neza abana muri vacances ababyeyi babatekere ntago bisaba gaze nanubwo bihenze biroroshye ndabakunda cyane mukomeze mukore like mukore subscribe nsubira ubutaha cyawe cyawe bizu bye.